sitaki nikuiwe kama vile ginzu ulikuwa. Yani ama kama vile nikuwa niko nakusikia. Nataka kukuwe mtu mwenye ame. Kuna msikia ye sasa. Ah, gini mina mwana kufushesho media. Chunika ule maraka nakuwa gangster. Sasa, imagine sasa, anaenda sasa kukua brand ambassador. Sasa wanani wa company. Inabidi ona, ona gana nani. Inabidi kabisa hiki hatu unakuna vala kavile. Arika lakini kwa ambara neza ni onungu aranguaye. Mie niko saperi mwenyewe. Simeni bari. Na kuyoka. Umenijua tu. Iyi ni onungu aranguaye kwa ambara neza ni. Kwa ambara neza ni bijobi nubjanje ni. Urebye ni nkuko niyo defo yanjye kutoka zamani niko marketing manager kutoka mu Mika Fashion si turi kutana pare mu Mika Fashion niko na experience ya emwa nako kaba kagomba kujyamo nako kantu kaba kagomba nago rega nje wafana banje njewe nzatandukira ntago nzatandukira ntago nzadohoka ngomba kuzajya ngaterekamo ngomba kugaterekamo kuko TikTok ikeneye nayo akantu simejo TikTok kine ako kantu ikeneye utuntu nkutu ikeneye abantu bakotoye ikeneye abantu batwitse ahajemo akantu oya we tubwire washangwa umwaka yes oya one years nje urumva mfite experience in work one years One year. Yego. Kwa vuye ni ribu ni ara ni nini? Kwa vuye mura RDB. Kwa vuye RDB. Ya, kwa vuye RDB. Yes, kampani tuka mazikana andichisha. Mitu mchosu kumezeneza. Ili ndiyo sivita yani. Kwa hivyo na yuko dufti ya certificate. Yo mura RDB. Utuke mire kuwa kampani yachu. U kampani yachu urayuwa nako ili registrated. Habagomba gushya. Gatongo bari kureba X Large rekatonye tubaye kaze twizera ko mumeze neza cyane muri hose gahunda zitandukanye zimeze neza cyane hanyuma uyu munsi ni umunsi udasanzwe cyane cyane ku muhanzi cyangwa se umu social media influencer umuntu usanzwe uri muri social media cyane cyane witwa Sky2 yicaranye hano n'umu namwita umuntu ugiye kuba akorana nawe mu gihe tutazi Sky2 araduhamagara atubwira ati kwakoze ikiganiro cy'ubundi tuvuga kubatera ku bantu bashobora kuba bafatanya bikorwa cyangwa se batera nko bafite business zitandukanye mu buryo bwo gupromotinga business zabo nabo tukabona runaka dushobora kuba twabona icyo twakuramo muri ibyo ngibyo byose aravuga ati muze basinyishe imbere yanyu
amasezerano y'akazi tujye kuba dukorana ubundi ibintu bigende neza cyane abari kureba X Large bamenye ko supporting umuntu unabereka ukuri ku bintu byose Skytoon bimeze guturi yumva gute uyu munsi ya Manibla ndagushimira ndashimira itangazamakuru nyarwanda ndashimira abanyamakuru bose muri rusange ndashimira buri muntu wese wagize uruhare ku iterambere ryanjye ndashimira abanyamakuru bose natangiranye nabo ntangira gukora ibi bintu yako urabona ntangira gukora ibintu byo kuri YouTube hari abantu bagiye bavuga ibi ni umunwa ibi ni ibiki n'ibiki hari abantu batiyumvishaga ko ibintu ibi bintu byabaho ndanagushimira cyane kuko urebye impact nyinshi nagiye ngira mu kibiganiro urabyibuka yuko nibiganiro byinshi twagiye tugirana byagiye binzenera inyungu even wowe yago muri ndabire ne mwese ndabashimira ndetse n'abandi banyamakuru muri rusange bagiye bamfasha ya ikintu kinshimishije akakanya ni ukuba akakanya manager Maombi ni manager wanjye w'akakanya yarankurikiranaga kuva kuri interview ya mbere nagiye ntangira gukora indirimbo ya mbere nagiye ntangira gukora yagiye anyigaho igihe kirekire yanyizeho igihe kirekire kuva naza muri showbiz kuva natangira gutwika yagiye akurikirana comportement zanjye none hari nibyo yagiye akurikirana byanjye bitandukanye nuko abantu bajyaga babitekereza we hari nigiye yakurikirana ngamakuru yanjye nkashiduka nko muri karitsiyo hereje umuntu umupaparazi umuntu za kuneka Skytoon umuntu za kumenya ubuzima mbayemo umuntu za kureba ubuzima bwanjye bwa buri munsi kumba ari behind akaba yafata n'amafaranga akayaha umuntu akamubwira ati amafaranga ndayaguhaye ugende ya Skytoon ariko ntamenye kare ngiyewe yanda mushi ejo bundi rero tukoze ikiganiro yahitafata umwanzuro yes wenda turaza yes ya imbarutso ahantu yaturutse hari ikiganiro twakoze ejo bundi yari mu Rwanda yarakirebye akirebye aravuga ati Skytoon ndamukunda kandi akeneye management gusa yarabifite ku mitima ariko nanje nibwo ikiganiro ubwo cyasokaga nimugoroba yahise ambwira ati Skytoon nyeneye yuko tuvugana twari tuvuganye twavuganye na Maombi amasaha agera nko muri atandatu nge nawe kuri telefone nari kuri telefone nibwo yambwiye ati muri iki gitondo ngufite gift y'inkweto tuze guhura yes yego we yantunguye nago nzi ko ndi businye contract gusesa ntegura arambwira ati tugomba gukorana ku kazi yama tugira gutya kamera Yerekeza kuri manager Maombi, ni meza makuru ya Itrawa kabisa natwe. Hanyuma dukorana na Skytoon cyane cyane hano hanze muri no minsi ibiri kuba successful, turakora ariko Imana ikabijyamo bakabona bene izi mpapuro ziba sinyisha amafaranga cyangwa se zindi products zitandukanye, umuntu akibaza ati muri benshi bagiye bagaragara kuri social media hano mu Rwanda kuberi kimwe abaye interest cyane na Skytoon. Yes, Skytoon namumenye cyagiye hamwe na niari papa cyangwa ni wa yego. Eh, iki gino niyo namumenye. So ariko ngiye ngakunda ariko vibes ukuntu ko arakoraga akiyaminiya cyane. So aho ngo niyo namumenye cyane. Ariko ndarariko ndavuga ni byiza kwa ko ndi kurana ngo bwose abantu bamureba ukundi kuntu ariko hari ikintu cyo yashobora. Niyo mpamvu rero twamutoranje turavuga pana ni byiza mu mugera we turiho kuko twakorana nawe. Niyo mpamvu. So nukuvuga ngo wenda tudatinze mu bintu mwaricaye nka komite yose igize company yanyu muramubwa muti kabisa twaricaye naba oya nari wowe nyine gusa yani niwe tusinyishije public abantu kugeba mumenye kandi nabantu benshi baramuzi ariko hari abandi kwa ko company nini cyane hari abandi bari inyuma kandi nawe tuzakoresha na bintu zari kumuzabimenya cyane tugiye ku launchinga inuzano n'ibikorwa byose noneho yego yego muri make ya ubu ngubwo wenda tayari ndakeka nka brand ambassador cyangwa se n'umuntu ugiye kuba ukorana na manager Maombi watubwira muri make ya ubu ngubwo wenda nawe uhari uri ku brandinga ibyo ugiye gusinyira iki company yitwa gute ugiye mukora ibiki ya company to the unity ni the unity ni company irimo ibintu byinshi company yacu ifite YouTube channel ifite TV ya YouTube ifite transport ifite shop ifite ndetse n'ibindi bintu byinshi kuko twe turana deliveringa umuntu ashobora kuba yakenera kuba yagurira imyenda online dufite company ya online business turimo gukora ibyo bintu
dufite YouTube channel, dufite Instagram n'ibintu bya social media tujye gutangira gukora gusa behind ibyo bintu mahomba birimo ndetse n'umuziki wanje ahurimo nawe the unit niyo akakanya ijye gutangira ku managinga ibikorwa bya Skype mu buzima bwa buri munsi. The unit niyo company ijye gutangira gukorera akakanya nanashishikariza abanyarwanda bari bose kuko dufite channel ya YouTube irahari izagicaho ibikorwa byacu bya umunsi yaba izo workshop zacu yaba ibintu twakuyiburayi yaba izo modokari ndetse n'izindi shows zitandukanye kuko ngiye urabizi ndumutwitse ntago ndabana ntago televiziyo the unit yabifite televiziyo ngo Skype simatwike na ya nyene kandi ikindi kintu kirimo cyagateguro gatandukanye n'ibyo abantu bajyaga babona the unit igiye gutangira kwerekana lifestyle ya Skype lifestyle ya Skype ubuzima bwanjye bwa buri munsi nkuko ubona Diamond afite channel ya YouTube igaragaza ubuzima bwe bwa buri munsi the unit TV igiye kugaragaza ubuzima bwanjye bwa buri munsi bya bindi nahamagara umunyamakuru nkambwira journaliste ni kwapa nkeneye yuko nkoresha interview nkeneye kuganira na Maombi ukambwira nta mwanya ufite muri cyagiye rero najyaga mpamagara abantu ngo bankoresha interview bankoresha ibikini biki ibyo byose bigiye kugaragara kuri the unit ubuzima bwanjye bwa buri munsi umukunzi wese ukurikiranye X Large azajya busanga kuri the unit TV inshuti zanjye akunzi banjye uzankenera wifuza kuganira nanjye wifuza kuba yaganira na buri muntu wese nifuza azanya nsanga kuri the unit yaman gusa n'ikindi kintu nakongeraho ntago turabironchinga gusa birahari ibikorwa birahari dufite amamodoka ari tugurisha the unit dufite transport dufite company ya the unit transport dufite kugurisha amamodoka ari tukanayakodesha ariko byibanze twe dukeneye gukodesha turashaka guca ikintu bita ngo umunyarwanda why not umunyarwanda aburi modoka ari yo kugendamo yabo umukene yabo umukire agomba kuba agenda mu modoka akeneye kubaho neza akeneye gutembera mu modokari byabone kuvuga ngo mu diaspora ngaraje ngavuye burayi ageze nta ikigari ngo bajye kumukodesha imodokari agahita avuga ati se ni gute ngiyewe nza gushaka imodokari nkayibura the unit ikintu twe tubereho tugira ngo dufashe buri munyarwanda wese kuba ndetse n'uwari wese ukunda igihugu cyacu cy'u Rwanda ukeneye transport mu buryo bworoheje atwisangemo natwe tumwisangemo ubundi akazi gakorwe neza. Alright. Reka tujye kuri session yo gusinya rero ubundi byihuse cyane wenda mu gutangira gusinya mukomeza gusinya tunaganira ariko kugira ngo ducunguze uburyo umwete umuntu akibaza ati se ni ibanga ku bintu bijyanye musinye igihe kingana gute musinye amafaranga cyangwa se ibintu bingana gute ya ukuntu ibintu bimeze ibyo ngibyo ni Maombi wabikubwira we aragusobanurira ubwo se nago wasomye ushakuzana protocole nyinshi cyane ibyo ngiye gusinyira abifitemo uruhare kuko niwe owner wa business wa we company niwe ushobora kuba yagira nta kibazo ubuge kujya muri ibyo ngibyo bako Skype tujye kudutinza abamuganira mu rwego kugira ngo mbanze icishamije ishije ibyo gusinya hanyuma rero manager watubwira wenda gusinya igihe kingana gute na Skype ya dusinye imyaka 3 yego ni tusimye kitatu ariko cyo musaba nuko yani akwe mwaminifu ndani ya kazi akwe mwaminifu akwe mwaminifu na kama akwe mwaminifu ni kusema manake vitu bitakatika katikati na tubitaki close yenyewe nasema kama atumiki bien manake tunatumika miaka 3 ndio tunatumika naye lakini kama vile mimi namuonaka aji kama tikale makare responsable akwe responsable abinyi kusinyisha miaka 3 alafu anasinya miaka 3 alafu pengine ni franga unaweza zitutuambia amesinye franga ngapi kwangu mimi mwenyewe anasema kama vile kwa public figure siwezi nikaanani labda kose kata kubali njoo niziseme lakini kwangu mimi kama mimi najua ni kazi ili nakuwa siri ya kazi kwa hiyo yeye kama miaka 3 yenyewe kazi tumesinya nayo kabisa ako Skype ni gutyo ni contract no ntabwo ubwambere nyikibona kubera ko urabona iyo tujye gusigninga contract bikaba ngombwa yuko tubyereka itangazamakuru ndetse n'abanyarwanda muri rusange ndetse n'abakunzi ba X Large
ndetse n'abakunzi bitangazamakuru muri rusange abari iburayi abari henae ndabiswa badukurikirana babiri ngombwa yuko ngomba gucisha mijisho nabyumvije amafaranga atubwiye ko ari imyaka 3 ariko ngo amafaranga naga ari ngombwa ko abitangaza keretse wowe ubivuze ye ntago njewe mbyifuza kora ko amafaranga nayanje nayanje ni ngiye ugomba gusinyira amafaranga ni nyuzi umushahara wanje ngiye gukorera nago biri ngombwa yuko itangazamakuru ribimenya nibangarire hagati yanje uko nyine wahisemo ko itangazamakuru rimenya kusinye wenda ari ugiye bakwifuza kumenya ahubwo ngiyewe nsinyiye company nange ubwanje aka kanyu ubukubera ko ibintu ngiye gusinyira ubumbihetse ku mugongo ubu company ni yanje kubera ko nimba de yuneka kumugabuze ngo ube mwaminifu ube responsable yego urumva ko company ni yanje ni ngiye we responsible wa company ya de mwaminifu bishije bisobanuye eh nabibasana yes nabijua eh nabijua inamaanisha ni eh alakini mbona mesamaga mie niko responsable wa company nataka kuitia maju simeju nataka kuitia international Messi yataka the unity ikue loko nataka ikue international alafu tena utatumika bien natumika bien sana ndaza gukora birenze uko boss ari kubitekereza kandi ngiye kubishyiramo ingufu cyane nimba skate naratangiye maze imyaka ingahe nkora without management nkaba none ngize amahirwe kuba mbonye management igiye gushyigikira ibikorwa byanjye nibyo gaciro karenze sinye okay cyakubite sinye akubite sinyatire hano hanyuma ibindi bigende neza cyane nuko ngo kwabari kureba X large akabare amasinyatirana ariko njewe amafaranga nayabonye nuko wenda bitemewe kuyavuga ariko njewe hano nayabonye gusa kamera zacu nkuko babisabye imuze kuza kubyerekana etse kubera iki wanze ko amafaranga baye no impamvu njewe ntashaka kuvuga amafaranga bra nagakwire kuvuga amafaranga hari ibyo nagezeho kuvuga amafaranga ntaratangira kwerekana ibikorwa ntago ari ibintu bya mbera byiza cyane ndashaka kuzavuga ayo mafaranga hari nicyo nerekana hari nicyo company igezeho as in the unity yawa nakenye neza nikasema azajya zifata par tranche nago nagaru kuvuga wenda abantu batatavuga wenda ngabo nyo wenda ibintu ibihumbi nibihumbi azazifata par tranche nuko amafaranga umusije ni par tranche par tranche yego ye ni par tranche ni urikwezi neza ugiye guhabwa par tranche abahabwa amafaranga afatika nago umuntu ibihumbi 500 ngo bimuhe par tranche ni make urikumva rero ni gucyo niyo mpamvu kabisa kandi nawe wenyine nawe ni umuntu kabisa kandi turamwizeye nawe bo Travis Kasana azakora akazi ariko cyo ngize kazi tene cyo niko na stiti zako cyo ndi gushyiraho inuza ku insiste sitaki nikuyue kama vile ginzu likuwa yani ama kama vile niko nakusikia nataka kuwe mtu mwenye amemwona unamsikia yeye sasa gimi na mwana kufu social media chunika ule mwana kana kuwa gangster sasa imagine sasa anaenda sasa kukua brand ambassador sasa wanani wa company inabidi ona gana nani inabidi kabisa hiki hatu unakuna vala kavle nani mtu mzima ukuna angalia yeah, kabisa unakuna vala mtu kavle mtu mwenye unaenda simamia company haiko vile ndugu yangu ya kabisa ukatumika vizuri tunaendelea pamoja na mimi naamini utatumika vizuri zaidi si ndio okay yeah unapata franga lakini ukue international wache kukua voyou makiato ya dangi mie sio voyou lakini njewe uburyo ngaragara kuri social media bitandukanye n'imiterere yanje personalities yanje mu buzima bwa buri munsi bifashura kuvuga nk'umuntu ko no ntago ari uburyo bw'ibiki njewe iyo nshaka kuba serie buretse ko no mu buzima bwanje busanzwe ndi serie ariko iyo nshaka kuba influencing iyo ntaza gutwika kuriya iyo ntaza kujya muri interview ngabantu mbereke yuko ndi umukurajeri mbereke yuko ndi umuntu ushobora kubabasha kuba nakora akazi ntago nari kuba i-contract nyibonye ya The Unity ntago nari kuba i-contract ya The Unity nari kuba nyibonye ibi ngibi ndabikesha YouTube ndabikesha social media kubera ko niyo namenyekaniyeho kandi mbonye na kontra nziza ya The Unity ni company ngenda byemeje n'umutima wanjye kandi Imana izabimfashamo ndetse namwe mwese
yaba wowe ndetse n'itangazamakuru muri rusange muzabimfashamo kugira ngo iyi kampani nyiteze imbere nanjye ntere imbere. Ndabizi ko nabakurikiranye X Large na abantu benshi bari bategereje yuko Skytoo na signing a contract, aka kanya barabibonye. Abakunzi ba Skytoo bitegure ibikorwa bya danje, bikutegure ibikorwa bimeze neza, bitegure video nziza, bitegure indirimbo nziza, bitegure ama collaboration agiye atandukanye kubera ko ngiye gutangira. Kandi none n'abantu bakeneye ubuzima bwa Skytoo bwa buri munsi, abantu bazatangira kubona Skytoo uganira n'abapeti bo kuri street, abantu bazatangira kubona Skytoo uganira n'urubyiruko, abantu bazatangira kubona Skytoo uganira n'abantu bo kumuhanda Simeju, bazatangira kubona ibikorwa byanjye byinshi bya buri munsi kuri The Unit. Dufite TV station The Unit TV, naka kanya abantu bakurikiye X Large tugize amahirwe mwahita mudukorera subscribe ahubwo kugira ngo mwitegure kuba mwambona akazuba kakanye singatangira. Abantu mukurikire The Unit, dufite channel ya YouTube, mugereho mubanze mukore subscribe, ubundi akazi je mu minsi mike muratangiye kubona lifestyle yanjye. Skytoo urasinye ariko mu byo numvishije conditions za mbere ishobora kuba zirimo zishobora no kuzakugonga n'utareba neza urabona ukumba kuba complete no mu buzima busanzwe nge ndi complete ndi tayari buriya buriya mu mutwe wanjye ndi civilize kuba ko njyewe nge ndi civilize nta muntu ushobora gangster. No kuba gangster buriya hari abantu ndagira ngo ni ibintu mbikosore mbikosore ku bantu batekereza abandi bantu uko batari. Buriya barakubwira ngo housing irashukana, housing irashukana, icy'ingenzi ni ikindimo. Buriya hari ukuntu umuntu agura telefone, ukagura nka telefone ya pirate, yaba yambaye nk'igihe housing cya flash, ugahita uvuga ati mbega telefone nziza, ariko wakunze housing ariko ntuzi motherboard yayo. Abo bantu bareke gukunda housing, housing irashukana, ahubwo ni bakunde ikiri mu muntu. Skytoo ntandukanye, ndabizi abantu bakurikiranye X Large barabizi yuko Skytoo ndatwika byatari ngera imbere y'abantu nkashumika, ariko ngiyewe ibyo mba ndimo ndakora ndabizi. Ngiye mba nyene kugira ngo nduhure abantu mu mutwe, hari abantu bafite ibibazo byinshi manibo. Nimba umuntu yifata akajya kwa Makuza akajya mu nkunda amahoro akagenda akiyahura afite ibibazo byinshi kandi akeneye umuntu umuruhura mu mutwe. Daso nshobora kuza muri interview nkagenda nkavuga maslang nkakora like hip hop comedians, nkagenda nigize gangster like 69 like Kevin Hart, nkagenda nkigira umuntu w'umusazi w'umu crazy boy muri interview abantu bakambona. Nkeneye kuruhura abantu benshi mu mutwe, nkeneye kugira ngo abantu be bizarre, nta nubwo nzanabirika, ntabwo nzabirika, ntabwo ngiyewe nzatandukira. Icyo namenyereje abantu, nimba abantu narabamenyereje guhora ntwika, nzatwika. Nimba habayeho The Unit TV, ntabwo bishatse kuvuga yuko ncitse kwa Yago, ntabwo bishatse kuvuga yuko ncitse kwa Irene, ntabwo bivuze yuko ncitse kuri X Large, ntabwo bivuze yuko ncitse ku Isimbi. Still ndacyari Skytoo, ariko ugomba kumenya inshingano zanjye. Kandi noneho nabo banyamakuru twahoraga dukorana buri munsi nabo bagomba gusupportinga Skytoo turi muri The Unit kugira ngo ya kampani ndi gukorera ingirire icyizere cyo kuba yanyongerera n'umufungo. Alright, tugaruka kuri boss Mr. Mahombi. Ni Mahombi? Ni Maombi. Maombi. Maombi, nagize ngo ni Maombi wa undi w'umu Hassan. Ni Maombi ya kusenga amasengesho. Hanyuma noneho Maombi, Maombi ni mtu kutoka fasi Kongo. Ah, mimi nimetoka Kongo, niona navukiye zaidi sana nimekumalia Goma. Kwa Goma pale njoo nyumbani. Lakini tukajaliwa neema basi batugiye muri Amerika ubwo niomba. Ya nibuze ndabizi ni wowe azanye nuza yaka. Nitukubwa nitwe tuzamwakira. Nani jamaa yake? Muryango wetu rabana turi ya turi hafi nabo. Ya niyo ba nimekuangalia nikaona uko mtsaperi nikasema huyu mtsaperi kabisa. Hapana kabisa. Mtu anajitahidi tu basi. Ndio umeanza kumwambia ati uanze kufala vitu za magangster nini? Akiwa na tsapi. Hapana, ile kusema hivyo mimi najua kuwa iko ni mwimbaji. Sio anapasha kuwa anavala namna yake ginzi ya kukota wafana. Lakini sasa tena kingine, kuna wakati ya kazi. Sio kwa mfano anaenda kukutana na ingine company fulani, hatenda na navala ile vitu yake ya kushusha mapantalo vinashuka mpaka huko chini, hatenda navala hii mabiato yake ingawaje ni viatu ya mzuri, lakini kuna fasi fulani unaweza kabivaa, kuko fasi anaweza kabivala. Kwa hiyo mimi nasema anajua gina anaingia ndani ya kazi ya professional. Kwa hiyo anajua kama anaenda kwenye company anaenda piga mlango,
kanda ongea na wengine wa boss na bidha na yeye ginza kuvala kunjumi nasema mimi na yeye anayoginza na yeye kuvala lakini ile magenge starter na anajua mahali na mahali kwenye apasha kavala ile manguo ni njoo nitafuta mahali umeelewa eh na kuelewa mani boss umejua enjoy hii ni kazi yangu tu kutoka zamani niko marketing manager kutoka Mumika Fashion sisi tulikutana pale Mumika Fashion niko na experience ya emwa nako kaba kagomba kujya nako kantu kaba kagomba nago rega njye wafana banje njyewe nzatandukira nago nzatandukira nago nzadohoka ngomba kuzajya ngaterekamo ngomba kugaterekamo kuko TikTok ikeneye nayo akantu simejo TikTok kine ako kantu ikeneye utuntu nkutu ikeneye abantu bakotoye ikeneye abantu batwitse ahajemo akantu nka oya we tubwire washa kugumwaka yes oya one years nje urumva mfite experience in work one years one years one year one year yego urashaka kunzana muri joko nifashe nanze kuhatwikira so nuguha ngo yes ukuntu ibintu bimeze wifunga bitewe nawe yes uburyo bimeze urabona manibu nimba sky tu mfite experience muri aka kazi ka marketing mu gihe cy'umwaka nakore company ya Mika Fashion mu gihe cy'umwaka urumva ni nagetinze experience iri high level nabonye connections zigeze zitandukanye nahuye n'abantu benshi bajye batandukanye nagiye ngera ku miryango myinshi ariko ntago natandukira yuko ndo umwartiste ahubwo bitewe naho nzajya ngera ngomba guhindura style ngomba guhindura fashion ngomba kumenya ngo sky tu nimba ngiye guhura na one of the business wahana ngomba kwambara gutya sky tungoma kumenya ngo nimba ndi mu rugo ndambara gutya nimba ndahananga ndambara gutya ariko rakini kwambara neza niyo ndwara ndwaye mie niko saperi mwenyewe simeni bad nakuyoka umenijua tu iyi niyo ndwara ndwaye kwambara neza ni kwambara neza nibyo bintu byanje ni urebye ni nkuko niyo defo yanjye defo all right so muri macye bari kureba xlarge wari umuhango nyine wo kusinyisha sky 2 ndakeka mwabibonye abari kuri xlarge muze kuza kujya kuri comments mutubwire ibitekerezo byanyu mwabyakiriye gute bimeze bite hanyuma abari supporting products cyangwa se ibikorwa sky 2 giye kubashyira hanze byose abanyarwanda barashyigikira kandi bara supporting ubwo bagomba kuba bari kuri inyuma ibintu bigenda neza cyane hanyuma mu gusoza wenda maombi Mr. Maombi nagira amagambo abwira bari kureba xlarge icyo nkwiye kubabyara turi kubashimira ku mwanya baduhaye kandi kubashimira namwe nka xlarge kandi ku mwanya mwaduhaye Imana ikomeze kubahereza umugisha kandi bakomeze kutusupportinga kubera ko kano kazi niba kaje hano nako karaba kasketu gusa nkuko navuze hari abandi bari inyuma n'ubwo sosketu ari uri kurebekana ariko hari abandi benshi bari gusinya amakontra ariko ibo batararebekana ariko ibyo byose tuzabireba igihe cya launching kandi ari n'andi masezerano turi gufata hejuru y'abafatanyabikorwa Niko na watu ambao kuna tawa jiunge tutumike pamoja ambao wako hapa mahali hapa na wengine wako ndani ya Canada. Kuri ibyo ngibyo rero ni kuvuga niyo mpamvu tutari kuvuga cyane ibyerekiranye na company cyane. Ariko buri kintu cyose cyashobotse twavuye ni ribu ni ara ni nini? Twavuye muri RDB. Twavuye RDB. Ya, twavuye RDB. Yes, company tukamaze kwandikisha. Buri kintu cyose kimeze neza. Byose biri tayari. Yego, yabona yuko dufite certificate yo muri RDB. Ubu twemereye kuba company yacu. Ubu company yacu urayibona ko iri registered. Habagomba gushya. Aka niko kazi kanjye. Sky 2. Wenda nawe magambo abiri atatu ubundi dusezerane. Yes, ndashimira abantu bo muri the unit. Timu yose ya The Unit yangira icyizere ikansinyisha i-contract kubera ko bangira icyizere ndashimira Maombi niwe owner wa company ndamushimira yuko noneho ku bw'uyu munsi ariwe uhibereye n'icyizere yangiriye nkanashimira abakunzi ba Sky 2 nanababwira yuko irungu ntago bateze kurigira mu gihe nyihari mu gihe nabo bahari twese ubwo
turi the unit, turi the unit. Akazi kagomba gukorwa neza. Abakunzi ba TikTok ndacyabaremera utuntu. Nk'ubu ngubu nshobora kukubaza ngo qu'est-ce qu'il y a manibo? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a toi? Il n'y a pas rien. OK. Parce que rien. Ni rien. Qu'est-ce qu'il y a? Let's finish these things. Thank you for us. Asante sana kandi ska itu bo imana ibijemo ibintu bya bizagenda neza ukore neza nuba mugani wa mfungu winjire na contre yongere. Asante sana. Ariko nabwira ikintu kimwe abantu bakurikenye X large baze kugira kuri the unity bakore subscribe, comment and share mu rwego rwo kugira ngo lifestyle yanjye itangire itambuke. Ninje muntu wa mbere ugiye kuzana kwerekana ubuzima bwanjye bwa buri munsi kuri YouTube. Ndabiza abantu bazanyigana ariko ni byiza. Ni byiza yuko twerekana lifestyle y'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Yagisani, sini yagisani gusa. Hari ukuntu umuntu afata nk'igare ugasanga skytune zigare kumbi abantu bambona kuri televiziyo bagatangira kuvuga ngo skytunga agenda mu modoka ari gusa kandi ari igihe nibita nkatega igare. Ibyo nabyo zatangira kubibona. Uzatangira kubona skate arimo aratarasa muri karitsiye arimo aratera chance abapampa yambaye bodaboda. Uzatangira kubona skate yambaye agakiro. Ubwo byinshi reka amatsika bice. Yes. Abice. Reka amatsika bice ariko ubwo mbibiye ibanga y'ibyo bazabona kuri The Unity. Asante sana. Asante sana baba.